Ntabwo nicuza. Ntabwo nicuza kuba mufite, sinicuza, ni ishema kuri njye. Namwibarutse mukunze, ni uwanjye. Kumukunda ni ihame iwanjye, sinicuza, ntabwo yavumwe. Warakoze kumwanga, yarakuze. Yabaye igisubizo cy'ibibazo byanjye. Ni icyuzuzo cyuzuza ibyari bicagase muri njye. Niwe mahoro yanjye, ndamukunda. Sinamubabaza. Ni itetero ry'umutima wanjye rwose. Sinicuza ni urubuto rutoshye cyane. Igitangaje, akunzwe n'abanjye bose. Wanteye inda wishimye mbabaye. Mbikubwiye uhakana ushariye, untera utwatsi umpindura indaya, ngo ni inyagasozi, unyambura agaciro. Wantanyije n'abankundaga, uramparabika. Umbabariza umutima ntiwabyumva. Burya naraye hanze kenshi cyane, gusa ntabwo nicuza. Ndi nyina w'umuntu, ndakabura ntikaboneke. Ndubashywe, ntewe ishema no kuba mufite rwose. Wantesheje amashuri, undataho amakashi, none nkwihekeye nsabiriza nta n'isakoshi. Naje nkusanga unyamaganira kure. Ese ko ndi nyina w'umuntu, wowe uri nde di? Sinakurenganya, narize uri umwarimu mwiza. Wandaseho za ndangamirwa, uranyiyama. Umpa inica ntikize, ngo ndi imfura. Ngo harya ngo ntabwo ari wowe utera inda? Narabihakanye nkubera ibamba, uranyanga. Nakubwiye ko byamenyekanye. Unyuka inabi, urabyibuka byose, gusa sinicuza narize. Uti nakubwiye kumwica, uranga, hama hamwe. Burya sinayikuyemo, naraye hanze. Ndasonza, naranyagiwe, izuba rindengeraho ndatona. Nafuriye rubanda, ubu ndiho, ndatunze. Nacuruje agataro, ndazunguza, mpiga ubuzima. Ubu yaravutse, ni inkumi sinicuza. Sinamwakiriye mu ntoki nsa, naramufurebye. Ibyo wagakoze byarakozwe, nihesha ishema. Kumwihakana ntacyo bimbwiye, warakoze, ndi nyina w'umuntu. Ntabwo nicuza na gato. Harya ngo wari utegereje ko mfa shenge we? Wahamagaraga umunota ku wundi disi, woshya ari impuhwe. Wanyishe mpagaze, ngo ntukeneye gufungwa mawe yawe. Mfite uwanjye nkunda amaraso yanjye. Gufungwa kwawe siko kubaho kwanjye. Harya ngo iwanyu ntimutere inda maye? Wampamagaye wisetsa, umbaza uko meze. Subiza agatima impembero. Ntiwatubona nyabo, baho nanjye mbeho, ntukikeke amababa disi. Ariko ntugira n'isoni ngo muhe umwana wawe. Ntawe naguha, n'uwanjye uko byasa kose. Namwibarutse mbabaye, ntiwabyumva. Nta kitagira impamvu, igihe nticyari kiriya. Maye ngo uribize ngarame, uriho nanjye ndiho. Sinapfuye ntewe ishema. Iyo nseka nawe aseka ndanyurwa. Ni igisekeramwanzi aratamba imbuga cye. Uwamukwereka atera udutambwe yiruka. Iyo ampamagara mama biranshimisha cyane. Ibyo biturisha inyanja n'imiraba by'isi yose. Ntiyababazwa n'umuziranenge, ndamukunda. Nitabana ingoga musanga dukina dutuje. Urarara utagohetse, wibaza uko asa. Si uwawe, oya wikwishuka. Asa n'uwamwibarutse. Dusa nk'intobo, ntasa n'iwanyu ntimubyara nyabusa. Ntabwo nicuza, ntabwo nicuza mpetse byishimo byanjye. Nitwa umubyeyi, nyir'ikigongwe bambe. Ngo wowe uri za masore da, aho babuze gusa. Uri inyamaswa muntu, ntukabe umuntu. Nta mfura yihakana amaraso yayo. Burya ba nyina b'abanyakwigendera ubu ntibariheza. Ubabwira ko mpetse, uti: "Barihe disi?" Maye ngo ni abatoni kuri wowe, urabakunda. Ngabo ntibasama, n'iyo basamye ntibagusenya. Ubu wenda nyababyeyi byarajyanye, njye sinicuza. Mfite ihoho ihogoza igihozo cyuje ibyiza byose cyanjye nkunda. Muterambabazi, ishami nashibutse rirashishe, igiti cy'umuruho cyeze imbuto z'umugisha. Nibitseho ibanga rimwe rikubaga cyane, sinicuza ngo muhishe. Muhishire iki se? Ni igitego mu bibondo. Ni vuba mugahura aguha ubufasha, akakwibutsa ko wamwihakanye. Burya ngo nimfa harya nibwo azabona, ntabwo azakubona, azakubona ntarapfa. Wintega iminsi, sineze kugenda, icare wige turubanemo. Harya ngo nintamuguha ntazaramba? Azarama, iyakaremye niyo ikamena, kandi iyakaremye irakazi. Iyi ni zaburi yanjye. Wintera ubwoba, rwana n'icyaha cyawe. Ibuka uncunaguza utangira ngo ntazajya mu irangamimerere, ukanteza rubanda ngo ni imbambwe. Ntabwo nicuza, ndacyamukunze, ni akara ko mu mara yanjye, ni murumuna wanjye akaba mukuru wanjye, turi agati gakubiranije, sinicuza. Wowe utazi ibyiza by'umubyeyi, urababaje. Naje nkusanga, unsanganira usesemwa, ntiwansanganije ibigutunze, warandereze unyita indyarya unyikiza. Nagusanze aho mu mashuri, maye ngo wari umwarimu udakeneye ko izina ryawe rijyaho icyasha. Umbeshya umbwira ngo nifate ibyo 5 njye gucuruza indagara n'ubunyobwa. Burya disi kuba warahembwaga na leta ntabwo byari bivuze ko uri hejuru y'amategeko ya leta. Ariko sindi nkawe, ntabwo nicuza, n'uwanjye ndamukunze kandi iteka nzabana nawe. Genda ubeho uko ubishaka, nawe azakora uko Imana ibishaka, kandi nanjye ubwanjye mpari nk'uko abishaka, maze twese tuzahirwe mu rugendo.